Mu kera habayeho umugabo, akaba yarakundaga kunywa inzoga cyane. Noneho rero umunsi umwe bamubwira ko ahantu hari ahantu hari imbata n'ingurube, kandi imbata nizo zari zikenewe cyane aho muri icyo gihe, muri icyo gihugu. Wa mugabo ajya kugura imbata, barayimuha, bayishyira mu mufuka nawe abireba. Avuyeyo anyura ahantu hari hari akabari, ubwo arinjira asiga wa mufuka hanze. Abana bitambukiraga bari bafite ingurube mu mufuka, babona wa mufuka wa wa mugabo urimo imbata, barawuterura bahasiga uwari urimo ingurube. Wa mugabo asohotse araterura ajya mu rugo. Ageze yarebye muri wa mufuka asanga ni ingurube irimo. Niko kuvuga ati: "Burya wa mugabo yampaye ingurube, henga nsubireyo turabonana. Mada mpa 200 njye gushaka imyuka, ubundi musange nasharamye." Barayamuha, agenda ajyanye na wa mufuka urimo ingurube, afite n'ubukana bwinshi. Ageze ku kabari asiga wa mufuka hanze. Ba bana batambutse bumva wa mugabo ari kubivuga ko bamutwaye, bamuhaye ingurube kandi ashaka imbata. Bahita bajya kuzana ka gafuka karimo imbata barakahashyira, bajyana akarimo ingurube. Asohotse aterura wa mufuka no kwa wa mugabo. Agezeyo ati: "Ko nakwatse imbata ukampa ingurube?" Undi ati: "Unashyizemo imbata utabireba." Umugabo ati: "Wampaye ingurube." Wa wundi ati: "Ngaho sana hano ndebe." Arebye asanga ni imbata irimo, aba arasebye kubera inzoga. Iyumvire nawe uyu koko, uru rwenya ntiruryoshye? None rero natwe inzoga ntitugire imbata.